Dushimimana ko iduha intsinzi uyu munsi nkuko mwabibonye ko ntabwo byari byoroshye ari match ikomeye ariko turashimana ko tubonye turapo uyu munsi nibaza ko uyu ni umwanya mwiza tubonye kugira ngo turusheho kwitegura kuko ntabwo tuba dufite umwanya uhagije wo gukora so rero niyo mpamvu ubona match ya mbere yabanje kutugoraho harimo guhuzagurika harimo abakinnyi bashyashya harimo no kubonaga bamwe bari hasi ariko navuga ngo barimo baraza ukurikije uburyo bakinnye match uyu munsi abayo kwitangamo cyane ero numwanya mwiza kugira ngo turusheho gukora kuko twebe nta gutize dukora bihagije nibaza ko ari umwanya mwiza kuri ekipe ya Kigali Adolphe muri home map yagize ikibazo niyo mpamvu atashoboye kumezanya natwe ariko Gaire yarahari Erezma yari yiteguye nibaza ko kandi yabashe kwitwara neza ufite nabwo line up zihora zisabiterwa na adversaire uko ahagaze ari giye ubukeneye ikintu gitandukanye n'icyo ukeneye ubushize rero navuga ngo yari mu buryo bwo kugira ngo witware bitewe n'ukuntu adversaire yarameze Kevin Ebe nta uri hano na uhari turacyari mu biganiro turebe niba bizakunda ko yagaruka cyangwa se wenda be yagenda kuko hari indi kipi mushaka turacyari kuvugana nayo turebe nibikunda azagumayo cyangwa se nibitakunda azagaruka